Isima irimo, utiramo amazi, usase, ukora isuku. Umugore mwiza, uru rurabo, kandi ururabo rurangwa no guhuma no gusa neza. Umuntu wese urubonye akarusomamo impumuro nziza, nawe ugira ngo ni isuku. None se nawe kuborosa ni ikibazo, wirirwa mu rugo, amasafuriya amaze icyumweru arimo ubugari atogeje. Umugabo arava mu rugo, yazaga yakwicara ku ntebe, ikanya ikamujomba mu kabuno, arasanga igikombe munsi y'intebe, kandi ngo biri mu rugo. Urumva uri umugore, maze umugabo bari kumwe wakakamwira, ntiwumva bimwe mbese navuga si ibi, uri umunyamwanda, urwo rukaba rwahiye kandi tutagambye ko bishya. Twagera noneho mu buriri, tugasanga uri umudamu umeze nk'umutumba w'insina, ntuhindukira, urarusha umugabo. Ubwo naguca inyuma nibwo uzamenya ubwenge. Maze umugabo agatavuga ati: "He, ntiwumva si uko uteye." Ubwo noneho twahindura twavuga ku mugabo, umugabo umusinzira aranze umusambanyi, umugore ati: "He," nawe agafana we. Yeah, ni ukuvuga feedback zari positive cyane. Yes, very. Abaturanyi? Abaturanyi ahubwo bazaga iwanjye kungisha inama, nkababurira n'umwanya, kuko nabo nacaga barampagarika, ati: "Nyamuneka mfasha, ngize amahirwe ndakubona," ati: "Nta rendez-vous." Nibwo nashinze clinique. Ah, ese. Nabonye ntabivamo kugenda nganiriza umuntu kwe, shinga clinique. Okay. Niho wavaga mu rugo wigendeye, abantu baravuga bati: "Imana ishimwe turakubonye." Ibiganiro byarasakaye bigera n'i Burayi. Umuzungu 2015 yaje mu Rwanda, ambwira ati: "Ndashaka uyu munyamakuru, hari filime yashaka ko dukorana." Hari na documentaire nigeze kubona ni kuri Ah, yego, yitwa Losak. Ah, yego, ndakubwira nsatse gatoya, n'aba BBC na CNN baraje. Habanje 2014, arambwira ati: "Ndashaka gukorana nawe filime ikazajya ku rwego rw'isi, apana urwa Afurika." Ifilime ivuga ku muco nyarwanda, ni iki cyihariye kidasanzwe ku muco wanyu, nkaho nk'umusexologue, nk'umuspécialiste, nk'umuntu ukora ibiganiro ugana n'abantu benshi batandukanye? Ni izihe nzitizi? Nko kumukumbaza nyine, ese umuco nyarwanda, ko twumva ngo igihugu cyanyu gifite ururimi rumwe gusa n'umuco umwe, ndumva ari ibintu biri unique ugereranyije no mu bihugu byo muri Afurika, watubwira make kuri ibyo? Inshuti, iyo filime nayikoze yitwa Rosacre, yanyijije miliyoni 70 z'amanyarwanda. Nk'umunyamakuru wahembwaga amafaranga make, nawe urayazi, nazamutse vuba kubera iyo filime bwa mbere. Byari 2015. Damu nawe witwaga Alexandria, nawe aza ashaka gukora filime ijyanye kuri ibyo. Ni ibiki mbese? Ibiki se? Ndavuga umuco. Iyo filime yari ijyanye umuco nyarwanda. Iyo tuvuga ku muco nyarwanda, ubwo ni ukubyina. Ya, kubyina, umuco wo guca imyeyo. Batese n'abazungu babikora, kuko sinzibagirwa nagiye guperezanta iyo filime bwa mbere mu Bubiligi, ubundi perezanta mu Bufaransa. Yabaga Coupe du Monde, yabaye indi mu Bufaransa, ariko wasangaga abazungu, wasangaga muri salle irimo nk'abantu 10,000, amacouple bishyuye amafaranga atagira uko angana kuza kundeba, buri wese afite ikibazo. Barambajije: "None se ubu natwe nkanjye w'umuzungukazi ayo mazi nayagira?" Nti: "Why not?" Twari gutya na gutya. Hanyuma kuko yari conference yafashe nk'iminsi 3, bugacya mu gitondo umugabo akazana n'umugore bakazana ibirahuri bibiri, kimwe kirimo urine cyangwa se inkari n'ikindi kirimo amazi, kugira ngo agaragaze ko n'abazungu amahormone dufite niyo bafite. Bampamagara nkambwira: "Oya, naparitse niko nabitekereje, ahantu waza ukambwira ibyawe nkakuruhura." Nuko ndatangiye iyo clinique rero. Witangira mu rugo? Yes, nayitangiye mu rugo iwanjye, hanyuma nitabirwa n'abantu benshi. Umuntu akaka rendez-vous, akaza n'umugabo we, akambwira ati: "Rwose Vestina pe, urasenyutse." Nakurikirana ngasanga ni bya bindi, style kutagira ikintu, umudamu nta kintu yitayeho, agashaka kugira ngo azajye abyuka mu gitondo, umugabo wamusigiye amafaranga ajye muri salon ugire neza, umugabo agatanani wamukumbuye, wowe ufashe time ihagije yo kuruhuka, umugabo ararushye, yagera mu buriri: "Ndusha kumwikoza, ndananiwe." Urananiwe, ufite umukozi, uri mu rugo, nta kazi urimo, ubu se njye uriho.